Icyo navuga nuko yaba ari umukino mwiza ku mpande zombi inanye nuvaga umukino tugomba kutsinda ukurikije uburyo twari muri match ariko muri match abaho reality yayo uzuje gutsinda ariko ugasoza wenda byanze ariko navuga ko yari match nziza kuri twese facteurs zo hanze y'ikibuga zimaze imisi zipeza kuri Kigali ziri no gupeza ku mitwe y'abakinjaze performance ingana iki ya ntabwo byabura namwe murabizi ibyo duci mu misi ishize mwarabyumvishije cyangwa se mwarabibonye ariko navuga ko uko biri ndabona bifite intambwe nziza birimo kugenda neza nibaza ko bamwe n'igihe birakomeza birushaho kuba byiza umutoza ni inshuro ya kabiri Kasambongo André mukorana ariko akagusiga cyangwa se akagutaba mu nama nk'umutoza ugerageza kubyitwaramo gute ni situation ugera gute muri gasogero abize byarabaye n'uyu munsi muri AS Kigali byarongeye biraba ni ibintu bisanzwe birasanzwe ko mutoza yaba hari wenda akaba impamvu zatuma atahaba muri uko kanya rero mba niteguye n'ubundi ntabwo ari ibintu bavuga ko ari ibintu babinunguye n'ubundi mba ndi hano nandi ntabwo mbaje kurebera mba ndi mu kazi so iyo bibaye ngombwa kusigara na ekipe ukomeza gukora kandi akazi kagenda neza wari uvuze uti birimo biragana heza wenda bishobora kugenda neza hari ijambo mwumvise ryabo ry'ubuyobozi cyane cyane umupira ushingiye ku mafaranga ubushobozi hari promesse mufite ari yose ya ubushobozi ntago wa mugani wabirengagiza uko kugira ngo akazi kagende neza kugira ngo abantu bakore neza nuko hari cyo babafashe hari ubuzima barimo kubamo hari standard runaka bagomba ko barimo rero iyo habaye guhungabana of course ko bigomba kugira ingaruka mu bakinnyi sometimes ariko navuga ko bira ahantu heza ukurikije uburyo baturi hafi batuganiriza badufasha ari support runaka bagenda baduha zigatuma rero ibintu bigenda neza rero ndibaza ko hamwe n'igihe biraza kurushaho kuba byiza murakoze cyane.